Wowe mugore, umugabo wawe ashobora kuba ari kugucumita, kuko we niwe uba uzi ahari kumuryohera hariho, ariko nga ukerekeza wowe umuyongeye imibare ishobora kuza igahita ijya aho ushaka, ukamubwira ati aho nyine, ukamuha courage, ukamwishima ngo umuryohere, umuririmbire, uyinyongere, ukore uburyo ubwo aribwo bwose bushoboka ku buryo umugabo aryoherwa cyane, akagumya akakurongora kugeza igihe ipfa rishiriye. Mwarakoze kunkurikirana uko bwije n'uko bukeye, mba mbibona umunsi ku munsi ko munkurikira. So ngarutse rero turebere hamwe aho twasoreje ubushize. Murahibuka twari tugiye kwinjira bya nyabyo ngo turebe ukuntu umugabo yarongora umugore we neza. Ndaje rero tubijyemo, tubikurikirane, turebere hamwe ibyo ari byo, ukuntu umugore yafata umugabo we neza cyangwa se umugabo yarongora umugore we neza. So si ubundi wa mugabo ugiye kurongora umugore wawe umurongora gute? Ntabwo rega ari ngombwa ngo ugende ututubikamo, hapana. Ukuntu ushobora kurongora umugore wawe akaryoherwa kandi akarangiza. Ufata imboro yawe, ntabwo uhita uyiturubikamo, ukagenda uyikoza ku mishino, uyikoza ku matako, uyikoza kuri rugongo, uyikoza ku mpande, ukahakatira ntuyishyiremo. Umugore wawe nawe aba yabishatse cyane, birumvikana ko nawe uba ubishaka cyane, kubera mwese muba muri muri mood imwe, buri wese aba ashaka undi, birumvikana. Urabanza ukayinyuza ku mpande no ku mpande kugeza ubwo umugore wawe aza gukenera neza kwiyishyiramo. Ibyo rero iyo bimajije kuba, uyishyiramo. Erega ntabwo ari ngombwa ngo uhite uyishyiramo, hari igihe uyimwima we ko akaba yishaka cyane nyine, umva ahita yaka umuriro hagashya koko, umva hagashya kubera ko we aba yabishatse birenze urugero. Warangiza nyine ukayishyiramo ukamurongora, ariko ntabwo ari ngombwa ngo ugumye ngo ucumite gusa, oya. Uramurongora ukamunyaza nyine akaryoherwa akumva ko ibintu ari sawa. Iyo byagenze gutyo rero ntabwo umugore wawe yakongera kuguca inyuma, kubera ko ntacyo ese yaba agiye gushaka iki, uba wamurongoye aba yarangije, aba yanyuzwe, nta kindi yaba agiye gushaka. Se we wa mugore we, niki ukorera umugabo wawe? Se we wa mugabo we, niki ukorera umugore wawe? Wasanga uri wa mugore wicara ukajunjama uti ndaza gutegereza icyo umugabo wanjye ari bunkorere, cyangwa se wa mugabo wawe wowe. Wasanga uri wa mugabo wicara nawe ukajunjama uti ndaza kugenda nyishyiremo. Oya, ntabwo ari uko ingo zubakwa. Umuryango buriya kugira ngo wubakwe ukomere uhera mu mibonano, ko niba mugomba kwisanzuranaho, kuko niho mwishimana, niho muganirira, niho mubyarira, byose mbese niho bikorerwa mu buriri. Naho rero mwakagombye kunonosora cyane kugira ngo hatazagira imbogamizi zindi muhura nazo. Rega wowe wa mugore we, niwumva ubishaka bibwira umugabo wawe ko ubishaka. Nawe wa mugabo we, niwumva ubishaka bibwira umugore wawe ko ubishaka. Mwuzuzanye, mwisanzuraneho, kandi we mugore nimba bari kukurongora ukumva itari kugera aho ushaka, bwira umugabo wawe, ubwire uti sheri ndumva nshaka kigera aha, ndumva nshaka kubikora gutya, mwese bizabafasha. Wowe mugore, umugabo wawe ashobora kuba ari kugucumita, kuko we niwe uba uzi ahari kumuryohera hariho, ariko nawe wabimubwira ukamubwira ati ndumva nshaka kunyaza, yakoza aho ushaka ukamubwira ati aho, yakoza ahatariho, ushobora gusa n'unyonga ukerekeza wowe umunyongeye, imibare ishobora kuzigahita ijya aho ushaka, ukamubwira ati aho nyine, ukamuha kuraje, ukamwishimira, ukayiririmbira, umugabo nawe akumva ko hari ikintu ari kugenda akora. Ko urumva umugabo ntabwo yaryoherwa mu gihe weho umugore utamuryoheye. Bisaba kugira ngo umuryohere, umuririmbire, uyinyongere, ukore uburyo ubwo aribwo bwose bushoboka ku buryo umugabo ashobora kuryoherwa. Kandi umugore iyo yaryoheye umugabo ntabwo umugabo ahita arangiza, agumya akaryoherwa cyane, akagumya akakurongora kugeza igihe ipfa rishiriye, akaruhuka. Ariko ntibivuze ko mu gihe yakwicuye ariho wakakweretse ko abishaka, cyangwa we mugisinziriye wowe ugakanguka mbere. Ushobora nawe kubishaka kandi ukabimubwira, kandi icyo gihe umugabo abikora neza cyane kurenza uko we yabyishakira. Dufatikanye rero twubake ingo zacu. Hari igihe ushobora kuba uri mu mihango, umugabo wawe kandi ukabibona akabishaka, hari uburyo ushobora kumufasha akarangiza kandi utakurongoye. Ubutaha tuzaza turebera hamwe ukuntu umugabo yarangiza atakurongoye. Barara iki kiganiro cy'ubutaha. Murakoze cyane, ndabakunda cyane. Mbibutsa gukora subscribe, share and comment. Murakoze, ndabakunda. Ni Kereya, mwari muri kumwe mu kiganiro cy'ukuntu twakubakana ingo. Murakoze cyane, turi kumwe mu kiganiro cy'ubutaha. Kereya Official, ciao ciao.